Cyagihe cy'aba legends mugasobanuye ngiki kiragize. Ngende zadadani dore ku musobanuzi wari witwa Super. Kuzungu sinabashije kumumenya, nta filime ye nzi, niba nanyizi nayibagiwe. Dukomeza cyane tujya kuri Junior na Sankara. Aba nabo twababara mu ba legend, nubwo n'ubu ngubu bakora, gusa ni aba legend kuko benshi babasanze mu kibuga kandi basanga aho baziye rimwe. Aba ni aba legend, nabo twaba respect. Dukubita cyane tubangura tujya kuri Master Jake, ise wa Syntax na Ata Arthur. Uyu nawe ni umusobanuzi kandi bivugwa ko ashobora kuba ari we wa mbere wagejeje agasobanuye mu Rwanda. Uyu nawe ni umu legend. Sorry kubo kwaho navuze ko ari Moses, gusa hari undi musobanuzi witwa Moses wahozeho. Nawe ni umu legend, bahuriye akayira kagasobanuye iki kibuga mubona, nabo babigizemo uruhare. Uyu we ni Master Jake. Njye ndi Zadadani, byinshi mwamumenyaho n'ibyo ngibyo. Nawe afite impano nyinshi, aba afite abana b'abanyempano. Uyu ni Master Jake, ni umu legend. Ni umu legend kabisa, uyu nawe ugomba kumumenya. Sawa, byari ibyo, sorry ku bindi. Uyu ni Master P. Master P, uzi filime, ureba filime, warebye filime kera, uramuzi, nta kuntu waba utazi filime ye ngo yakoze Jumongo, nubwo ntarayireba, gusa ararenze mu kijwi cyiza. Bazi kubita muri bafure, filime ntiwayisinzirana wapi, ijambo kurindi aradukomagura, filime y'ibishushe bya hatari. Dukomeza cyane, VJ Robert, ijwi ry'umwihariko, ijambo ku rindi, abikora neza. Uyu nawe ni umu legend, twamushyira mu ba legend kuko ararenze, umwihariko filime ziwe, hehe, ararenze. Kama kawa, ndabizi niba wararebye filime kera, kama kawaida, ntabwo wariyobega iryo zina, VJ Robert. Kama kawaida, uwo nguwo rwose nawe ni umu legend, akwiye icyubahiro cye, nubwo batavugwa cyane aba ba legend, gusa baduhaye show twebwe, nubwo n'ubu ngubu tuzireba. Uyu ni Mike, ijwi ryiza rituje, ijambo ku rindi. Ijwi ryiza rituje, nta bigambo byinshi, nta kujya ku ruhande. Filime ye ntago yagusinziza, gusa zabaga zirenze, nubwo aba bajene tutazi iyo bageye, gusa baragakoze akazi kabo, baragakoze mu gasobanuye. Ntago bahabwa respect, gusa bari barenze. Uyu ni Mike. Dukomeza cyane tujye kuri Yakuza, mazi magari, mushuti wa bose, hazo nazo gasa nazo, mazi magari Yakuzazo nawe ni umu legend, arabikwiriye mu bihinde byiza. Benshi muri twe turabihigwa kuko tutakimubona mu bihinde, yikorera ama series, gusa ibihinde birangira twarabibuze, dore yuko akazi kazambye bitewe n'uko aba bajene bagiye. Gusa ni aba legend, bubahwe papa, bubahwe. Uwo nguwo ni Pike Production alongside Yakuza, ibyo byose murabizi niba mwararebaga agasobanuye. Niba utarebye agasobanuye ukaba utanarize, sinzi icyo wakoze. Uwo ni Pike, naho mu ijwi rituje, ijambo ku rindi, mu ijambo ku rindi, filime ye nayo ibi aba ari nziza cyane. Pike, umusobanuzi w'umuhanga. Uwo ni Didiye Gahunze, Didiye bitiriye mutwe, nawe ni uwa kera, ni umu legend, akwiye respect. Niba wararebaga filime kera, umva uyu mugabo nta kuntu waba utamuzi, nubwo badahabwa agaciro, gusa aba nibo baharuye agasobanuye, inzira y'agasobanuye, aka kanya tukaba tukikabona, gusa n'ubu aracyakora, gusa ni umu legend. Ntakwiriye kuza mu ba legend. Uyu ni umu legend, barebe ukuntu bakurikiranye gake gake, nubwo ntagenda basomera nomero, gusa bararenze. Uwo umwami wagasobanuye mu Rwanda, umwami wagasobanuye, the one Yanga Nkusi Thomas, akomeze aruhukire mu mahoro, Imana ikomeze imuturize heza. Kuko yatabarutse yarabaye n'umupasiteri. Aho numvise avuga ngo bamusaba no gukora filime ya nyuma, abasubiza ngo ibyo bintu nta nubwo ashaka kubyumva. Uyu icyo nabasha kukubwiraho ni uko yari afite umugore w'Umuyapani. Ibyo ngibyo sinzi niba mwari mubizi, gusa mugomba kubimenya. Akaba yari afite abavandimwe batatu b'abasobanuzi, batatu. Ndakeka harimo Mike Junior na Sankara da Premier. Abo ngabo bakaba ari abavandimwe be. Gusa niba urumva ari ikintu cyo ushaka kumumenyaho, wazatwandikira. Niba wumva yuko twibeshye nabwo, sorry. Gusa abo ni abasobanuzi bashe kuba nababwira baba legend. Niba hari abandi buzi mbere yabo, wabatubwira nabo tukabamenya, tukazakora n'ikindi gikurikiye. Gusa ibivi n'ibivi nzaja.